aba bakobwa bacu bahura n'umunyamahanga waje nimugoroba mu Rwanda abagahita baryamana nawe, umunyamahanga yari yibereye muri tourism akigendera. Uriya atanga igitambo kuri voduzi wabo, uriya aragenda bakaba baramuhaye imiti azasiga wa mukobwa n'ibiki byose n'ibigamba azavuga n'ibyo azatongera, ubundi hasigaye uko barimo bakora ibyo ngibyo akajya agumya yohereza arimo atongera agahamagara cya gikobwa cyamara gusinzira cyabagihaye n'inzoga n'iki, maze mu kandi kanya agatangira gushoka mu myenda yabo, agatangira kubakorakora, agatangira kubakabakaba. Mwabonye uherutse biriya bintu, iriya ni imyuka y'abadayimoni birimo kugenda ikurikirana. Ni ukuvuga ngo hari inzira, hari intambwe wari wateye mwebwe mugiye gukora Halloween iyo ngiyo muri warangiza ukambaza ngo kubera cyari muri Afrika biba. Muri Afrika nyine niho biba kubera ko imyuka y'abadayimoni yaho ntago igiturishwa. Bonjour ou bonsoir selon l'occasion, selon les endroits, selon les continents, selon le moment, selon les quartiers. Mwese turabashuhuje abari mu Rwanda, abari mu bihugu duturanye, abari muri Afrika yose, Uburayi, Amerika, Aziya, Australia, Canada no mu birwa. Mwese turabasuhuje n'abandi tutakiri kumwe muri ubu buzima. Mwese namwe turabazirikanye abo tutakiri kumwe muri ubu buzima. Abandi mutureba kuri ICAN TV, mwese tubahaye ikaze ku kiganiro cyacu uyu munsi. Nukuri turabashimira abakoze subscribe mwese, abakanda like, abaduha ibitekerezo bitwubaka, abatwoherereza inkomezi, abatwandikira, abadutera inkunga mu buryo bumwe cyangwa ubundi butandukanye. Nukuri hamwe n'amarangamutima menshi, ngewe iyo nishimye amarira aramanuka. Ndabashimiye mwese, mwumve ko mbashimiye kuva kuri umwe kugeza kuri mwese. Donc cyaba ari igiceri cy'icumi, cyaba ari icya 20, yaba ari $100, yaba ari $100, wumve ko wakoze umurimo ukomeye cyane kandi ko dufatanyije dushobora kugera kure muri uru rugendo nyine turimo hano ku isi, tugerageza ko ibintu byagenda neza. Nitwa Mugwiza Jerry, Ingara Creative Arts Network niyo uri kumwe nayo, ni ICAN TV yayo nyine. Dukora byinshi rero, dukora ubuvuzi bwa kinyarwanda bwifashisha ibimera, umwuka, amazi, ubutaka, ibyaremwe, mbese twifashisha nature. Univers ikaduha ubushobozi, ni ukuvuga isanzure, harimo birumvikana ni ibintu bigenda bicibwa intege ariko bizageraho byumvikane, hamwe no gusenga, hamwe no kugaragaza mu by'ukuri ibyo turimo ibyo ari byo bidafifitse. Isanzure rikadutiza imbaraga tukabasha gukora, kuko byagiye bivugwa kenshi ngo ntabwo umuganga agomba gutongera umuti. Kubera iki se umuganga atagomba gutongera umuti? Kandi umurokore yemererwa gukora deliverance. Abari ku deliverance iki? Umuganga gakondo ntiyemerewe gutongera umuti, nyamara umurokore yemerewe gukora deliverance. Ibyo ngibyo bimeze nk'uko wagaburira abana ku masahane. Murabizi twebwe mu Banyafrika dusangirira hamwe, burya dukunda gushyira ibyo kurya hamwe tugasangira. Noneho bamwe ukababohera amaboko inyuma, warangiza abandi ukabareka ngo nibarye. Ibyo ngibyo akaba ari ibintu mu by'ukuri dushaka kwamagana, twivuye inyuma tukajya dufata umwanya tukabigaragaza ko ari akarengane kagirirwa umuco nyarwanda. Akarengane kagirirwa umuco nyarwanda kuko Convention ya UN iravuga ngo nta gihugu cyatera imbere kitishingikirije ku muco wacyo. Nyamara umuco wacu karimburwa, abawurimbura bakabigirira uburenganzira, hanyuma wagerageza kuvuga bakakubwira ngo ntukiture inabi umuntu yakugiriye. Niko umuvandimwe umwe yambwiye ku kiganiro mperutse gukora, sinibuka neza icyo ari cyo, ariko icyo gihe navugaga ku bintu nyine bijyanye n'ibyo mu madini bagenda bakora barimbura imico ya buri gace bagamije kugira ngo bimike umuco wabo, bikarangira turi bihindugembe. Ntituba babandi batugize bo, ntituba tukiri babandi twahoze turi bo, tugasigara turi ibintu biri aho ngaho by'ibihungetwe gusa.
ibyo rero tugomba kubyamagana tugaharanira yuko umuco wacu bien sûr ntabwo tuzagenda ngo twongere kwambara inkanda n'impuzu, wabishobora yabikora, ntabwo tuzongera ngo twisiga ikimuri cyangwa se ngo twogoshe amasunzu, ariko dushobora kugendana n'ibigezweho tukameliyora umuco wacu tutawugiye kure cyane, ariko nanone tutanawuvangiye cyane. Urumva ako kantu, tutawugiye kure cyane tutanawuvangiye cyane. Yes, ni icon rero ni izina ubundi nyirizina ni ingara. Ingara bikaba bisobanura, igihe twitaga ingara twavugaga igiti kigaye amashami, hanyuma tuza kubwirwa ko burya ingara atari ari amashami agara gusa, ahubwo ko ari amahwa y'igiti cy'umunyinya cyangwa se amababi y'igiti cy'umunyinya ahinduka amahwa kugira ngo abashe kukirinda kuma mu gihe cy'izuba. Kantu keza cyane. Twiyemeje rero kuba amahwa kuri bamwe, bamwe nyine batubona nk'amahwa ariko nta kibazo, bizagera aho batwumve, nibatanatwumva kandi nta kibazo. Ubwo murabizi amahwa yakoreshwaga ibintu byinshi, hari abayifashaga mu guhandura amavunja, hari abayifashishaga mu kuboha, hari abayifashishaga mu gutobora ibintu bimwe na bimwe bakeneye gutobora, ahantu ugomba gutobora, tuvuge niba urimo kuboha ikibo, uruhindu rutabasha kuhatobora neza ukahatoboresha ihwa, n'ibintu byinshi amahwa yakoreshwaga, nuko wenda hamwe no gucika k'umuco, hamwe no gucikwa kw'ibintu bimwe na bimwe. Gusa amahirwe tugira abantu baba babizi neza bagahita baduha n'ibitekerezo byunganira ibyo twari tubahaye, iyo ari bikeya. Ari naho twakuye nyine ko ingara z'iminyinya ari amahwa. Nuko rero reka twihute, turabanza wenda duhere ku buvuzi dukora, ubuvuzi bwa kinyarwanda, ubuvuzi bwifashisha ibimera. Twifashisha ibimera bitandukanye mu kuvura indwara zitandukanye bitewe n'iyo uje ufite, akaba ari ubuvuzi dukomora mu muryango, ariko twagiye tugerageza kwameliyora, kuko ntabwo nari gukomeza kumwenya gusa. Ganga bukari, umwicanzoka, umusendabazimu ariwo abandi bita ngo ni kavunjahoma, ntabwo ari byo nari kugumamo. mu mwisheke, umugombe, umutu n'ibindi. Byabaye ngombwa ko ninjirira ubuvuzi bw'abahindi, ntangira muri Brahma Kumaris, narabibabwiye. Hanyuma ngenda niga njya online, finalement ntangira no gufata ibitabo, birumvikana, ariko ni ibintu mazemo igihe, ni ibintu navuga ko mazemo igihe. Urebye uru rugendo rutangiye kuva 2009 maze kuba umurasta, nibwo natangiye kumva nshaka kumenya neza gakondo yanjye, ikiyirimo, icyo nayikuramo nafashisha urubyaro rwanjye. Twari twarataraye mu by'ukuri, twaragiye hirya no hino, twaragiye mu bintu umuntu yavuga, ntabwo navuga ko bidafite umumaro, kuko gusoma Bibiliya byaramfashije, abahamya ba Yehova nanyuzemo baramfashije, kunyura mu itangazamakuru nabyo nyuma yaho nyine byaramfashije, ni ibintu byinshi. Hanyuma sintinya kubivuga, nta n'ipfunwe mfite, nubwo bwose uwo muntu nsigaye naramubuze hakurya y'ubuzima. Ni ukuri igihe cyose nzajya mfata ikiganiro nkabyibuka, nzajya ngushimira. Hari ibintu byinshi wamfashije, hari ibintu byinshi wambohoyeho. Ntabwo nari nzi yuko umuntu ashobora gukira akarande mu buryo bworoshye, ntabwo nari nzi ko umuntu ashobora gufasha undi gukira akarande. Numvaga ari ibintu bigomba gukorwa gusa n'abarokore, kandi nabo nkumva sinemeranya nabo. Ntabwo nari nzi neza inzira nanyura, nabaza aba masters b'abahindi muri abo ngabo aho bita Kerala, nakomereje nyine. Nkumva barambwira ngo tuzabigusobanurira, ni birebire, reka tuzakubwire. Bese nta hantu mu by'ukuri nari mpagaze, nasaga n'uri mu kirere, ndi hagati no hagati. Eske n'ubundi ibi bintu ndimo ni ukuri? Eske ibi bintu ndimo buriya sinayobye? None se kwanga idini mvaburayi, n'ubundi nkaba ngeze muri Hinduism, ubundi buriya bwo ndi mu biki? Nkumva ntabwo nzi neza icyerekezo nafata, ariko hamwe no hakurya y'ubuzima ni ukuri navuga ko hari ikimaze gukoreka. Nabwira rero, nashishikariza abantu, muze tubafasha nyine gukira indwara zitandukanye. Tuba tubafitiye ibyatsi bitandukanye, dufite ibyatsi birenga nk'ijana. Twabafasha kubona shea seeds, twabafasha kubona black seeds, tubafitiye black sesame, tubafitiye clou de girofle,
mante, dufite za tangawizi, za sezame z'umweru, izitwa ginseng zirahari, ni byinshi tugiye dufite. Nyine ubwo ngubwo uhamagara kuri 0788350667 tukakubwira aho turi tukabikugezaho, n'abari mu ntara turaboherereza. Yes, hari uwatubwiye ko narababwiye ngo iyo nkoze ikiganiro baba biteguye kunyunganira, igihe navugaga ko clou de girofle yagufasha kurwanya iminkanyari, hari uwatunguye igitekerezo ko ayongera mu ibumba. Ubwo mwabikora, rya bumba ry'icyatsi mwajyaga mukoresha, mufata ibumba ry'icyatsi murikoresha maske, mujye mwongeramo agafu ka clou de girofle, cyangwa se niba udafite agafu uyiteke, nimara gushya ufate twatuzi abari twukorogesha ibumba, noneho ukore maske yawe, usye neza mu maso, ugabanye iminkanyari. Uburyo ni budushobokera tuzabereka ubundi buryo bwo kugabanya iminkanyari ukoresheje icyo bita face yoga. Face yoga cyangwa se na face massage ni uburyo ukoresha ukajya ukora ku buryo iminkanyari igabanuka mu maso. Ubundi ibanga rya mbere, wenda ntagiye kure, ibanga rya mbere ni uguseka. Ni uguseka uko byagenda kose, ibintu bipfe bibe bibi, bibihe bigire gute, wowe seka. Ubwonko ntabwo bujya bubasha gusobanukirwa, ubundi tugira igice cy'ubwonko cyakira inseko zacu n'imibabaro yacu n'ibiki byose, ariko burya iyo usetse hari umusemburo urekurwa, kandi uwo musemburo kugira ngo urekurwe ntabwo ubwonko bujya busobanukirwa niba usetse ubishaka cyangwa niba usetse uri kubyigirisha. Urumva ko kantu? Niyo mpamvu abanyamerika baturusha ubwenge, bagira izo bita plastic smiles. Plastic smile cyangwa se le sourire en plastique ni uguseka nyine, ni uguseka ugahura n'umuntu ukamusekera nubwo mwaba mufitanye ikibazo ugaseka. Isekere, ubuzima ni bugufi. Nta kintu, nta mpamvu yo kugira ngo uhore ukambije agahanga, uhore ufite umunkanyari, agahanga ako hejuru kagende gafatane n'ako hasi, urakariye isi, wazagwa buguni. Wazagwa buguni. Ni ukuri hano kuri ino si dufiteho igihe gito. Umwami Salomo yaravuze ngo tumara igihe gito, ngo kandi nacyo cy'imibabaro gusa. Rero reka twishime, reka twisekere, reka twiryohereze. None se wagira ute? Hari ibintu ureba ukabona nta kintu wanabikoraho, guhora uhangayikishijwe nabyo ni ukwivunira ubusa. Hari ibigomba kuba uko byagenda kose udashobora guhagarika. Ubwo ni uko nguko, niyo mpamvu mvuga ngo tuzajye twisekera. Rero nkimara kuva ku buvuzi dukora, ubuvuzi nyine bwa kinyarwanda ntari nabuvaho, hari umuvandimwe wasabye ko twamuganiriza kuri signe du zodiaque chinois. Signe du zodiaque chinois zitandukanye na signe du zodiaque dusanzwe tuzi, zikurikiza zo amezi. Iz'abashinwa zo zikurikiza imyaka 12. Hano nagerageje gushaka nyine kugira ngo ntaza kukubwira ibintu biri mu kirere. Bakubwira yuko signe astrologique z'abashinwa ni 12, ariko zo zikaba ziri annuelle, zikaba zihagarariwe n'ibisimba. Hanyuma ibyo bisimba nyine ukuntu ngo byagenze, witwa Buddha ngo agiye kuva ku isi, nyine niko legende ivuga, ni la legende. Ni nka kwa kundi natwe mu kinyarwanda tugira ibyo bita ibitekerezo. Ibitekerezo ni ukuvuga ngo kiba ari nk'umugani, ariko cyo cyarabayeho, wenda kikongerwamo amakabya nkuru. Urumva rero bo umuco wabo bafite uburyo babashije kuwameliyora, kuko ntawawuvangiye nk'uko twe twagiye tuvangirwa na christianisme na islamisme n'ibiki. Bo nyine umuco wabo bafite uburyo bawugumanye, bagenda bawameliyora, bawuhererekanya, bagenda bawuha umujyo. Nibyo nababwiraga mu kiganiro cyeje ko abanyarwanda bari bazi gutandukanya umwana wavutse mu mpeshyi n'uwavutse mu rugaryi cyangwa se mu itumba. Noneho ubwo ni ukuvuga ngo hamwe no kuba umuco wacu warasenywe, byahise bihagararira aho ngaho, ariko abashinwa bo barakomeje barabidevelopa. Bimeze bite rero? Buri signe du zodiaque y'abashinwa ihagarariwe n'inyamaswa. Hanyuma ntago bo bakurikiza nyine amezi nk'uko twe dukurikiza amezi, ahubwo bo bakurikiza imyaka 12. Vuga ngo bafite icyo bita calendrier
calendrier annuel itari lunaire ahubwo iri annuel nyine calendrier annuel. Uyu Buda rero ngo yahamagaye ibisimba byo ku isi, agiye kuva ku isi byinshi byanga kumwitaba, haza 12 byonyine. 12 byonyine rero byaje, buri cyose yahise agiha umwaka année lunaire, umwaka zuba. Buri cyose yagihaye umwaka zuba, hanyuma amaze kugiha umwaka zuba nyine buri cyose agenda agiha umwaka bikurikije n'ukuntu cyaje. Ahangaha yakurikije ngo uko byari byagiye biza. Mu kuza rero habanje ingurube, sinzi impamvu avuga ko habanje ingurube, banza ariyo mpamvu banayikunda abacayina. Habanje ingurube ahita ayiha umwaka w'1900 kugira ngo hakurikiraho imbwa, hakurikiraho inkoko, hakurikiraho inguge, hakurikiraho ihene. Ahangaha ihene n'intama biragendana, ubwo ni ukuvuga ngo ntibatandukanya isekurume n'inyagazi, bavuga bouc, chèvre et mouton. Hanyuma hakurikiraho cheval, ifarashi nyine, hakurikiraho inzoka, hakurikiraho dragon. Dragon ntago nzi ukuntu ndi buyite, ni inzoka yo mu bwoko bwa dragon nyine, ariko ibifite ukuntu iteye kurenza inzoka, sinzi ko izina nayiha mu Kinyarwanda, kuko nyuma ya dragon, mbere ya dragon hari hanje inzoka isanzwe, serpent, dragon, hanyuma haza sha ni injangwe. Hano barakubwira ko ishobora kuba injangwe yo mu rugo, ishobora kuba inturo y'agasozi, ishobora kuba lièvre ariyo bakame iriya y'ishyamba nyine, urukwavu rw'ishyamba, kimwe nk'uko yaba ari lapin ni urukwavu rwo mu rugo. Hagakurikiraho rero tigre, hagakurikiraho buffle nayo bakakubwira ngo ni ikimasa, ariko nanone ushatse gukurikira neza wasanga ahangaha iki kimasa n'imbogo na ziraza nyirangwenda na bison buriya wayishyiramo muri urwo rwego rw'amatungo y'ishyamba maremare, cyangwa se ndahazamo n'inka, I don't know. Hanyuma icyanyuma cyaje ngo ni imbeba. Hano rero yagiye abiha imyaka, sinzi impamvu habanje ingurube, ariko mu kubiha imyaka agahita atangirira ku mbeba. Imbeba tubonye ko yaje nyuma. Ibi ngibi nibyo dukesha ikinyamakuru cyitwa Journal des Femmes. Journal des Femmes irakubwira ko icyitwa imbeba aricyo bahise baha umwaka w'1900. Murambabarira mbere navuze ko ingurube yahawe umwaka w'1900, ntabwo ari byo. Imbeba niyo yahawe umwaka w'1900. Hakurikiraho sinzi, hakurikiraho ikimasa, bœuf cyangwa se buffle, ngo ni ukuvuga ngo ni ikimasa n'imbogo, agiha umwaka w'1901. Ingwe ahiha umwaka w'1902. Rwa rukwavu twavuze cyangwa injangwe agiha umwaka w'1903. Dragon ahiha umwaka w'1904. Inzoka ahiha umwaka w'1905. Cheval ahiha umwaka w'1906. Ya hene twabonye cyangwa intama ahiha umwaka w'1907. Singe ariyo inguge, maguge, ayiha umwaka w'1908. Inkoko ayiha umwaka w'1909. Imbwa ayiha umwaka w'1910. Hanyuma cochon ayiha umwaka w'1911. ubwo yazihaga imyaka, nabibonye nabisobanukiwe noneho, yazihaga imyaka ahereye aturutse inyuma amanuka hasi. Ni ukuvuga ngo ingurube yaje mbere niyo yahawe umwaka w'1911. Imbwa yayikurikiye ihabwa umwaka w'1910, gutyo kugira ngo rero ubare umwaka wawe wa zodiac, kugira ngo ubare nako ikimenyetso cyawe cya zodiac ukoresheje calendrier chinois. Ibi ngibi ndabivuga ko hari umuntu wabitubajije, twakagombye kuba tubivuga twarabanije nibura kuvuga kuri signe du zodiac zisanzwe zimenyerewe, ziriya za Bélier, Gémeaux, Lion, Cancer, Vierge,
bamwe bavuga Virgo abandi bakavuga Libra niyo balance n'ibindi na Capricorne, Scorpion, Poisson, Sagittaire, Gémeaux n'izindi. Ahangaha izo sinye nazo muri iki kinyamakuru ndabona ari icya sinibutse kureba neza ngo ni itariki zingahe. Yes, ni icyo kuri 5 z'ukwa kabiri 2021 wakinyarukiraho ukabireba. Baranakwereka iyo baguhaye signe astrologique chinois bahita bagwana correspondance yayo muri signe du zodiaque européen isanzwe nyine iriya occidental. Yes, hanyuma kugira ngo rero ubare signe astrologique yawe. Ariko mbere yuko tujya kuri signe astrologique reka turebe. Ni ukuvuga ngo bo ibya bindi twita element ziba muri mwisanzure. Bo bakoresha icyitwa yin na yang. Bifite nabyo icyo bisobanuye, wenda dushobora kuzafata umwanya tukabigarukaho turibashe kubisobanura neza. Hanyuma na kabiri uzaba ari umwaka w'ingwe, tigre. Tigre ni ingwe harya. Tigre ni urusamago. Ingwe niyo leopard. 2022 azaba ari umwaka wa tigre. Hanyuma kugira ngo wowe umenye umwaka wawe rero sasa ubigenza ute. Ukuntu nabibonye wabibara neza, wafata umwaka wavutsemo ukajya ukuraho 12 ukazagera kuri wa mwaka, kuri ya myaka, ukareba umwaka uri bugweho muri ya myaka yatanzwe y'inyamaswa. Genda umva ari akantu koroshye cyane, ntabwo bigoye kugira ngo umenye signe astrologique chinoise yawe. Signe astrologique chinois yawe byagusaba gufata umwaka wavutsemo ukagenda ukuramo 12 wagera mu 1911 ugahita utangira kureba nyine biguye mu buhe mwaka. Ese ni 1911 w'ingurube, ese ni 910 w'imbwa, ese ni 909, gutyo ukaza kugera kuri ra ariyo ifite 1900 kuri sinibuka neza yibanza ra ni ifite 1900 gusengira. Nyine uraza kubireba. No kuvuga ngo reka duhita dufata urugero rw'umuntu umwe wavutse mu 1971 se. Kadufata wavutse mu 1900, fata umuntu wavutse mu mwaka usobanutse wenda mu bantu bari kunkurikira aka kanya. Nabonye ko muri iyo baduha nyine statistique z'abantu 1909 ni umuntu ufite imbeba, niyo signe y'imbeba. Signe ye ni imbeba. Bon, umuntu wavutse mu 1980 dukurikije abantu benshi batureba bari muri iyo myaka. Umuntu wavutse mu 1980 kugira ngo abone signe astrologique ye aragenda akuraho 12. 80 ukuraho 12 ni kangahe? Wongera ukuraho 12, wongera ukuraho 12. Kandebeho nari nabikoreye ko bigihari. 1980 arakuraho 12 agira 1968. Akomeze akuraho 12 agwe muri 56. Nakura indi 12 aragwa muri 44. Akura indi 12 aragwa mu 1932. Nakura indi 12 aragwa mu 1920. Nakura indi 12 agwe mu 1908. Aho mu 1908 signe astrologique yaho ni singe. Reka turebe umuntu ufite signe astrologique ya singe imico ye nayo barahita bayiguha. Ushaka kuyivuga hano ugahita wumvamo umuntu uramenye, ntabwo ngusabye kuza. Les caractéristiques du coq du singe. Aha, abantu bafite iyi signe astrologique ya singe
bagira impano nyinshi mu buzima. Ni abantu bazi guhanga udushya mu buryo bwose bushoboka, kandi bahora biyumvamo abantu barenze abandi. Urumva? Hanyuma kandi iyo les plus crédules buriya twavuga ko ari iki, ba bantu nyine bafite amarangamutima navuga yo gushukwa mu buryo bworoshye, les plus crédules. Qu'est-ce qu'être crédule? Ni ukuvuga ngo abasha kwifatira abantu akabashyira mu kiganza cye gutya. Urumva? Azi guhanga, azi gushyira utuntu twinshi, umushyira ngaho mu gitondo nimugoroba akaba yagiye hari kandi hose akabikora. Uwo muntu ufite signe astrologique ya singe aba yumva asumba abantu bose. Il se sait supérieur aux autres et n'hésite pas à manipuler les plus crédules. Hanyuma akenshi rero ibyo ngibyo ngo bimuteranya n'abantu. Ariko nanone ajya afatana ibintu uburemere bukeya, ugasanga rimwe na rimwe nyine yafashe ibintu nk'ibiranga biri hejuru, ntabyinjiremo ngo ajye mu mizi cyane, akiherera hejuru nyine superficiality. Ku buryo niyo muri inshuti ntago ajya guha ya importance ngo agukunde ubone ko yabyimbitse. Ibintu bye byose bihora biri mu kirere. Uyu muntu ufite iyi signe, hanyuma iyi signe barakubwira yuko ari signe qui brille par ses multiples talents, très inventif. Hanyuma muri astrologie occidentale ahura na Lion. Ubwo tuzagaruka kuri signe astrologique ya Lion, nayo tuzayivugaho nituzabona akanya. Njye numvaga ubwo turi mu kwa 10 twakabaye duhera ku bantu bari muri signe astrologique yabo uyu munsi, none tukazagenda dukomerezaho ku buryo twakwiha akanya buri kwezi tukaba tubategurira ikiganiro, cyangwa se buri cyumweru tukaba tubategurira ikiganiro kijyanye n'ibya signe astrologique dukurikije uko kwezi turimo, kugira ngo tuvugishe abantu bari muri icyo kintu banamenye ukuntu nyine bagomba kwitwara muri ubu buzima, kuko hari biba bigenda bikakugwaho ukisanga ufitanye ibibazo n'abantu utazi ukuntu wabikemura, kandi mu by'ukuri ari ingaruka ziri kukugeraho za signe astrologique yawe. Ariko nyine kwa ko twabwiwe ko byose ngo ari ibyo kwa shitani, ngo ntazagire uragurisha inyenyeri, ugahora ubyikanga. Kandi se mu by'ukuri urikanga iki? Urikanga ibikurimo n'ubundi bikugendamo. Abanyarwanda bavuga ngo nta usiga, ngo umuntu asiga ikimwirukaho ntasiga ikimwirukamo. Igihe wavukaga hari urabona kuri ya mibumbe yose izenguruka izuba, hari position ibiri mu kirere byari bifite icyo gihe, bitewe nanone n'agace uvukiramo. None uyu munsi bakakubwira ko ibyo bintu nta kintu bivuze. Ndibuka neza nyine umutemo de Jehova nigeze kubibaza umuntu wanyoboreraga Bibiliya, arambwira ngo reka danga biriya bintu ngo ntabwo bishoboka, ngo ntabwo byadetermina imico yawe, ngo bitewe nuko ngo ubuse ngo nk'abana ngo bavuka ari impanga ngo baravukiye umunsi umwe, ngo ubwo ngo wasobanura gute ukuntu bagira imico itandukanye. Attention, abana bavutse umunsi umwe ntabwo basohokera mu nda ku munota umwe. Niyo mpamvu abazungu bo bandika n'isaha umuntu yavukiye. Mperutse kubona impanga ziri ku kinyamakuru kimwe gutya zivuga ngo umwe yaravutse hashira iminota 30 undi abona kuvuga. Iyo minota 30 ifite ikintu ivuze mu isanzure, ifite ikintu ivuze gikomeye cyane kuri destin z'aba bana. Nubwo wenda destin ntayemeraho cyane, bitewe nuko nemera ko ibintu byose biri conditionnel, a condition que ufite amakuru runaka bikakujyana bikugeza ahantu runaka. Waba utayafite nyine ubwo ukaba udafite amakuru, barakubwira ngo ikintu cya mbere ni amakuru, kugira ngo kari akantu se gakomeye, karakomeye cyane. Yes, rero ni ukuvuga ngo uzasanga hari n'abana bavukana ari impanga za vrai jumeaux bahuje igitsina, basaba hose, ariko umwe yaravutse undi avuka masaha 6 nyuma y'undi. Ntabwo ushobora kwicara ngo uvuge ngo ibyo bintu ngo nta kintu bivuze. Nta kintu bivuze se gute? Nta kintu bivuze gute ko izuba rituvira rikaduha umwuka, rikaduha ubushyuhe bwaryo, rikadufasha kuba donc rikaduha izuba n'ubundi nibyo riduha ubuzima. Ni ukuvuga ngo izuba niryo ritanga photosynthèse ku bimera bidutunga, siko bimeze, rigatuma habaho umwikuba w'amazi, cycle d'eau.
rikongera ni ukuvuga ngo bitewe n'agace umuntu aherereyemo izuba rigatuma ugira melanine nyinshi cyangwa nkeya. Ni byinshi cyane izuba rikora. Izuba rira tureba hariya hejuru ntabwo ari akantu rero koroshye cyane wakwicara ngo uvuge ngo reka ngo biriya ngo mbere yo kugira ngo ubyiteho ugomba kwita ku muremyi wabiremye. Fine, ntabwo mpakana ko umuremyi wabiremye adahari. Ndamutse mbihakanye naba ndi umupfapfa. Kwanza batabyemera ntabwo mbise abapfapfa, mumbabarire. Ni ukuvuga ngo njye nemera ko Imana iriho, kuko hari abajya bambwira atari ko wowe ngo Imana ibaho. niba utemera ko ibaho ubwo nawe nturiho, sibyo? Reka tubyoroshye, ubwo nawe ntabwo uriho. Ubwo niba utemera ko Imana ibaho ubwo nawe ntabwo uriho. Hari abantu benshi bagiye bamfata nyine nk'umuhakanyi kubera izo mpamvu, kubera ibintu bimwe na bimwe mba ntarumva neza, ariko ni ukuvuga ngo mugende tujye tugenda gahoro, gake tudahutiraho ibyo utarabasha kumva ubyihorere. Kandi regana nubwo ari ngombwa ko wumva ibintu byose. Ubundi reka nkubwire, buriya ikintu bita kumenya nicyo gikenewe cyane kurusha ibindi byose. Hanyuma umaze kumenya kugira ngo kameme ugire connaissance ku bintu runaka ugiye kwemera, ugiye no gukurikira cyangwa se ugiye kugendamo, cyangwa se kugira ngo ubanze umenye n'inzira ugiye gufata ni iyihe. Icya kabiri gikomeye cyane ni ukwizera. Nushaka umenye byinshi cyangwa umenye bikeya cyangwa se ugire, ariko nibura ugire ikintu wizera. Hari abizera ibuye bakumva rirabafasha, hari abizera umusozi bakumva urabafasha, hari abizera umugezi bakumva birabafasha, hari abizera igisimba runaka bakumva kirabafasha. Ubundi ikintu cya mbere twakagombye kwirinda ni ugucirana imanza, kubera ko iyi si iriho ibintu kugira ngo uzabisobanukirwe byose 100% icyarimwe, uvuga uti byose ndabizi, uvuga uti ngewe ndi nyirandabizi. Waba urinde se? Wapi? Buriya biba byiza iyo uciye bugufi ukavuga uti ahubwo ntacyo nzi kandi ngewe nzabibemerera, nzababwira ko ntacyo nzi. Abantu benshi bakunda kuvuga ngo mfite ibyo nzi, ariko iyo ntagira ubwirukirimbuzi ntacyo nari kumenya. Reka mpere ku wa mbere, iyo ntamenyana na Rasi Banamungu ntacyo nari kumenya kijyanye na Rastafarisme ngo mve hasi. Iyo ntagira abahamya ba Yehova ntabwo nari kumenya Bible ngo nibura mbe naramenye Bible menye n'ikivuga. Urumva? Iyo ntagira abadive ngo bantumire mu mavuna ngenda nyitabire menye yuko Daniel 2:44 ikibuye kizakubita isi, umunsi ntacyo mba ndicyo. Mwese ndabubaha. Iyo ntagira abakatolike ngo bambatize bampizina, ntabwo uyu munsi mba ndi uyu nguyu ndiwe. Rero tujye twubahana, tureke ibintu byo gushaka kwigira ngo nsome nyine ngo wumve ngo kukaze tangira uciye abantu imanza ngo bagendana amashusho bamaze barayagendana, ubwo bumva bafasha. Waretse bakayagendana hanyuma nawe ukagendana ibyo ugendana. Mu kandi ukaza ukavuga uti muco nyarwanda kwa Nyabingi abadayimoni wadukijije Ryangombe. Wagukijije Ryangombe, bashaka kuba barakukijije Ryangombe ariko bakakuzanira ikirenze Ryangombe. Nabonye umuhanzi wiyise ngo ni umwuzukuru wa Ryangombe, mba we warakishe nihagira n'ureba indirimbo yawe uzangaye. Ushatse iryo zina wanarihindura kuko ryaravumwe bihagije, imyaka rimaze risenywa. Byaba byiza utaryitiriye mwana wanjye rwose, ngo nkugiriye inama, sinkuzi sindavugana nawe. Wiyise umwuzukuru wa Ryangombe usohora n'akaririmbo niba ushaka gutera imbere, ahubwo byaruta ukiyita umwuzukuru wa Yesu nyine. Ubwo ariko bimeze nyine, ururimi rwacu bararuremesheje. Twatuye ko turi Abisirayeli, twatuye ko turi Abayahudi. Sibye ko nta n'impamvu mbona yo kwita umwuzukuru wa Ryangombe kugira ngo ugire agaciro. Ryangombe si undi ninde? Muzabanze musobanukirwe Ryangombe uwo ari we, mubanze mumenye uwo Nyabingi uwo ari we. Abanyarwanda buriya twaziwe kera, ntabyo muzi. Byaba byiza uyu munsi dushyize agapira hasi tukungurana ibitekerezo, tukamenya ngo ni iki twakora u Rwanda rwacu rwa none tukarwubaka tutubakiye kuri kahise kabi buriya. Kahise kabi. Niyo mpamvu uzagenda ugasanga umuntu mu by'ukuri yiyambuye amadini
yinjira mu kintu kimeze nk'ubuvuzi cyiza gisobanutse, cyangwa se wenda ari no mu idini, ni pasiteri, ni bishopu, ni apotre, ni evangeliste, yarangiza arimo aravuga ibintu byiza, arimo aravuga deliverance, mu kandi kanya abakobwa barimo agatangira kubaha igitsina cye ngo bacyonke, mu kandi kanya agatangira gushoka mu myenda yabo, agatangira kubakorakora, agatangira kubakabakaba, mwabonye uherutse biriya bintu, iriya ni imyuka y'abadayimoni birimo kugenda ikurikirana. Ni ukuvuga ngo hari inzira, hari intambwe wari wateye, ariko ni ukuvuga ngo hari ahantu nanone utegewe. Ubwo rero niba uri umugore ukaba uzi ko bagukabakabye muri ubwo buryo, ukaba uri umugabo ukaba uzi ko hari umugore w'umuvugabutumwa, ntuzakangwe no kuvuga ngo nuko ari umuvugabutumwa uvuga Yesu. Hari igihe avuga ubutumwa avuga Yesu ariko arimo kuvugira ibindi bintu. Niba mwaragejejeho mukabakabana, kandi mu by'ukuri yitwaga ngo arimo aragukorera deliverance, arimo umva, ukora ibishoboka byose, wiyeze icyo kintu ucyatura imbere y'Imana, usaba imbabazi. Nibiba ngombwa ushaka umuntu ugufasha kudelivera, kuko kiriya ni ikintu kibi cyane kugira ngo ujye gusambanya umuntu. Reka mbabwire ibanga riri muri kariya kantu ko gusambanya umuntu. Iyo atangiye kugusambanya atangira gutongera. Niba mutarimo nabizi rero mubimenye. Ni ukuvuga ngo iyo wamwemereye ukinjiramo hari ahantu akakwinjiza muri icyo gikorwa, ni ukuvuga ngo ni ugusamba n'undi agasamba, mugasambana. Ibintu mu by'ukuri nigeze kuvuga ngo gusambana kuri njyewe si icyaha, abantu banyumva nabi. Ni ukuvuga ngo abantu barakundana, ntabwo barashyingirana, abantu baragira gute, ariko uwo nguwo ni umuganga, n'abaginekologe nabo bajya babikora bamwe na bamwe. Mwaramwumvise uwamusambanyije agiye kumubyaza, ni ibintu byinshi. Ni ukuvuga ngo hariya bagutegeye, muhahuriye, wari ugiye kwivuza, wari ugiye gusenga, wari ugiye se wenda ni n'umupfumu, nabyo twabivuga. Abapfumu usibye ko buriya harimo n'akandi kantu nigeze kukabasobanurira, sinzi niba mwarakumvise. Abapfumu buriya bari kugendera mu mujyo w'abandi bapfumu bigeze kugurwa n'abapadiri. Unakubwira ngo ite, ni ukuvuga ngo abapadiri baza gushinga za kiliziya barazaga bagakora ibishoboka byose ngo bakure abantu kuri wa muco nyarwanda wo kubandwa no guterekera no kugira gute. Ariko abantu benshi mwarabyumvise, witwa Sam Gody Nshimiyimana yarabiririmbye avuga ngo ni Sam Gody cyangwa ni Kagambage, sinaba mbubeshyeye, ngo mu kiliziya nsoma intango, ngo mu kiliziya ngo nanjye Karisitiya ngo natanga soma intango. Indirimbo imeze gutyo na gutyo na gutyo. N'ubu yibuka uduhe igitekerezo hano mu kiganiro. Ni ukuvuga ngo byarangiye ari naho havuye za penitensiya kugira ngo bajye babona uko baneka, bamenya bakijya mu bapfumu kandi bakagaruka no kurya Karisitiya. Byarangiye bashatse abantu barabagurira, barabwira ati tuzabashyiraho umushahara buri kwezi, ugende hariya uyambika ibihu, ukora ibintu biteye ubwoba, ugire gute. Kuko ubundi deja bajyaga gushinga kiliziya bakabanza bakarandura ikigabiro cy'umupfumu bakagikuraho, bakaba ariho bashinga kiliziya, kuko niho habaga ari Nyarurembo, niho habaga hagendwa. Noneho birangira wa mupfumu aho yimukiye bamukurikira bakajya kumushaka kubera icyo bazi abamariye. Birangira rero bavuze bati wowe kugira ngo azajya akomeza agenda ajye kure, cyangwa se bakomeze baducike bajye kuri wa wundi unafite impano bya nyabyo, wowe wiyambike nk'umupfumu ujye hariya, uzajya unatunekera unatumenyera abo bantu bagifite ako kageso ko kujya mu bapfumu. Nuko yagerayo rero nyine ubwo kuko nyine ari mission ariho, agatangira agacana imiriro yo gutera ubwoba, agatangira mujya mubibona no kuri YouTube bajya baza biriya ni ibiki baba barimo buriya, agacana imiriro, akabaga ibintu agashyira hariya, agashaka ibimuga, ibintu kandi akenshi uzabasanga ntago ashaka kubikorera muri salo yiwe, ntago ashaka kubikorera aho arara. Akenshi na kenshi ashyira mu kantu k'akaruri inyuma, ngo ni mu karuri ka Nyabingingo ibiki n'ibiki, kumva arimo arakwaturiraho ibintu by'ibizimu utamenya, n'ubundi icyitwaga kukuvura bikarangira arimo kukongereramo ibindi bintu. Mubirinde rero, mubirinde. Abajya bavuga ngo mu by'ukuri ijambo umupfumu ryaravangiwe mu buryo bwose bushoboka, ryaravangiwe. Ariko n'abari muri uwo mujyo bakagombye kwirinda icyo kintu, bakirinda ikintu cyo kuvanga, kuko mu by'ukuri ibintu bitari iby'i Rwanda ntabwo ukwiriye kubikora.
abantu bigize abapfumu bo mu nsengero bahanurirayo, ukumva arimo arahirita n'ubundi nk'umupfumu wa wundi wa gakondo. Urumva ni ukuvuga ngo icyo baba bagamije ni ukugira ngo bavangire wa muco, bazanemo icyo kintu cyo gusambanya, hanyuma mu by'ukuri ibyo bakoze bihite biba maji noire, hanyuma wa wundi wabigiyemo azasigara agaruka ahubwo kwicuza ngo ngo ndicuza ngo yuko ngo nagiye ikuzimu. Wajyanyweyo nande? Wagiye ikuzimu? Ikuzimu ni uzahita kubaza ngo ikuzimu ni ikuzimu. Ntabwo ujya kujyayo ngo ujyane uyu mubiri, ujyana intekerezo. Kimwe nuko abakorana n'imbaraga z'ijuru ntabwo bajyana umubiri, bajyana intekerezo. Byose ni ibintu byumvikana. Aha, hano umuntu nagerageza kwiyita, nagaragaza ko ari umupfumu agatinyuka, nagerageza ko ari umuvugabutumwa mu idini runaka, nagaragaza yuko ari umuhanuzi mu idini runaka, nagaragaza ko ari umuhanuzi nubwo yaba ari nta dini ashingiyeho, akwiriye kwirinda, ndabisubiramo, kwirinda gukorana n'imbaraga z'abadayimoni. Gukorana n'imbaraga z'abadayimoni ni gute? Kujya ikuzimu ni gute? Ni ugukora ibikorwa byose byerekeza ku ngeso mbi zishimisha abadayimoni, zirimo izo z'ubusambanyi, gusambanya abantu baje aho ngaho, nta bushuti bundi mufitanye, ntaki, ufata urarongowe niba uri umugore ngaho. Kubera iki? Hari ibintu urimo gutongera, n'abantu nabo babyirinde. Mwirinde kugira ngo abo bantu babakore mu bitsina byanyu, kuko baba barimo aratangira agahita atongera akakumurika bien. Uyu munsi nibwo nabonye mushuti wanjye yapostinze ibintu ngo bijyanye n'amarozi. Nanjye hari igihe nabihakanaga nkagarama, nkarwana impagazi, nkarwana ingarama, nkarwana n'ubitsinda, nkakutuza, nkavuga nti nta burozi buba, ariko narabubonye imyuka. Hanyuma umuntu witwa Alex yaravuze ngo Jering, ibyo bintu ngo biba muri Afurika gusa. Reka nkubwire impamvu imwe gusa, ntari natondora izindi, kuko izindi zose ndashaka kuzazifatira ikiganiro. Impamvu muri Afurika ariho haba bino bintu nuko ari bo bonyine basenga Imana itari iyabo, basenga Imana itari mu muco wabo, baravangiwe, ntibemererwa ngo baturishe iyo myuka y'abadayimoni. Urabona turi mu kwezi kwa 10, buvanga mwege mugiye gukora Halloween, iyo ngiyo muri warangiza ukambaza ngo kubera icyo ari muri Afurika biba. Muri Afurika nyine niho biba, kubera ko imyuka y'abadayimoni yaho ntabwo igiturishwa. Ndabiguhisha se? Imyuka y'abadayimoni kandi niho haba impfumbi z'abantu bapfa nabi, abantu bapfa bishwe, abantu bapfa bababaye, abantu bapfa bakorewe torture. Hano muri Afurika haba ibintu bibi cyane by'imyuka. Uwo muntu rero abona ibyo myuka yaramuzengereje, kandi iyo myuka yaramaze kumuzengereza, yaramaze kuyiha, yarayihaye ubugingo bwe, yarabugurishije, agahitamo kugushukashuka, akakoshyushya. Ndavuga wa muntu swati ni umupfumu, swati ni umuvugabutumwa. Hari n'abandi batari muri urwo rwego, baba baje ari abanyamahanga. Aba bakobwa bacu bahura n'umunyamahanga waje nimugoroba mu Rwanda, bagahita baryamana nawe. Umunyamahanga yari yibereye muri tourism akigendera. Uriya atanga igitambo kuri voduzi wabo, uriya aragenda, bakaba baramuhaye imiti azasiga wa mukobwa n'ibiki byose, n'ibigamba azavuga n'ibyo azatongera. Ubundi hasigaye uko barimo bakora ibyo ngibyo, akajya agumya yohereza, arimo atongera, agahamagara cya gikobwa cyamara gusinzira, bagihaye n'inzoga n'iki, maze akamusiga umubiri wose, akamukoreraho imihango, agahamagara iby'iwabo byose akabimurundamo. Ubundi wa mukobwa agasigara n'ubundi nawe arimo kubikwirakwiza muri bene wabo. U Rwanda, Afurika yarazwe, mwe ntabyo muzi. Noneho wowe ukaza ukavuga uti kuki biba muri Afurika gusa? None se nyine iyo bavuze ngo abatagatifu bose, se abatagatifu baturishwa, iyo mizimu iturishwa ni imizimu y'abantu. Wari wumvamo imizimu ya Bakamana se? Wari wumvamo imizimu ya Ntamuhanga? Wari wumvamo imizimu ya Rwabuhungu?
wari wumvamo imizimu ya ntuza ya Karangwa na Kayiranga na Gaki kose wari wabyumva wari wumvamo imizimu ya Mutezi Intare se n'imizimu ya Murorunkwere reka da ni imizimu batongera ya Nyesi Antoine imizimu ya Madelene Maria Yosefu muba murimo kubogereza murimo kubunyuguriza amasahani yabo imyanda yogejwe ku masahani yabo muyisuka ku masahani mugiye kuriraho sasa yanyu nuko bimeze mujye munabisobanukirwa nuko bimeze nuko murimo koza iwabo murimo musuka imyanda iwanyu twabigira dutese nuko nyine byagenze twisanze turimo kwitwa amazina yabo twisanga turimo guha ubutagatifu aribo turimo kubuha iwabo ni muri paradizo iwacu ni mu kuzimu iwacu ni mu muriro ni muri anafere ako niko konyine wenda navuga none ahangaha gatuma ibyo ngibyo uvuga biri muri Afurika akandi noneho gakomeye wenda ntagenda ntavuze nuko buri Imana y'ukuri Imana y'ukuri Imana ishobora byose itangira no kurema yatangiriye hano l'Afrique c'est le berceau de l'humanité n'est-ce pas cyetse niba utabyemera hanyuma rero aho ngaho ku gicumbi cy'abana b'Imana ni naho Satani agomba kwibanda neza ni naho agomba kubuza amahwemo mu buryo bwose bushoboka abandi sara bashaka wiki nibazi neza ko arabe akabazi ko aribo basekuru biyo mico yose yo guhuza ibitsina mu buryo muri strange hari buvuge hano kubw'umutekano wanjye akaba ari iwabo w'ibyo bintu bibi byose umuntu yavuga bibi aho ngaho arashaka iki cyane ko bo bafite n'ukuntu nyine bagenda bakabi babikuzanire bya Gerard bya Fulgence n'ibindi wenda akandi kantu navuze ko ndibuze kuvugaho ndagira ngo nibutse abadiaspora mufite bene wanyu inahama mufite abantu muza gusura mu buryo bumwe cyangwa ubundi cyangwa se mugira n'ibyo mubazanira byaba byiza mutangiye gutekereza ukuntu muri za shokora mwoherezaga muri za benshi bakunda kohereza shokora abandi bakunda kuzana parfum abandi bakunda kuzana biscuit se burazirimo sinibuka neza ibintu bajya bazana wine abazana n'imyenda mwongereho na twabuji nyabo twabuji tw'amabara hano buji irahenze kubona buji ni ikibazo mwongereho ububani niba mushaka kububona cyane cyane nk'abantu bari muri Emirates abantu bari muri Qatar bari muri Dubai n'ahandi muzane ububani muzane huile essentielle muzane n'izo parfum ziri generique ziri parfum buriya ziratandukanye hari ibyo batuzanira hano nyine by'ubudeodora ugapfa gushyiraho kugira ngo urwanye impumuro mbi ariko ubundi bakubwira ko hari parfum ziri generique dushakire zikoze muri ibyo bimera by'umwimerere zikoze muri lavande zikoze muri parfum zikoze muri ndanazibagiye ibyo byatsi ziba zihari nziza za citronelle essence de citronelle zirakenewe essence d'eucalyptus ubwo no kuvuga ngo hatagira uhita wumva gusa ibintu bijyanye no gucana no gukora meditation no gukora biriya nyine ibyo babyita rituel gusa biranavura none si ufasha ko ka essence de citronelle cyangwa ugafata ko ka essence d'eucalyptus ugashyira mu mazi ashyushye ntuzi ko wiyuka cya gicurane kikagenda dufite amatangawizi dufite n'ibiki kandi ikindi wenda ikinatangaje hari uwanyandikiye arambwira ati kandi ati matière première ziva aho ngaho matière première ziva aho ngaho ndibuka ahantu twajyaga dukorera siporo hari igiti bari baratemye kiza amariragege menshi y'amariragege nyine ni iriya save cyangwa mu gifaransa bakita ngo iki nibuka neza ukuntu cyitwa save ni mu gifaransa nyine ni resine
amarira agiye yaraje ari menshi kuko bari gukora inzira y'abanyamaguru baragitemye baratema noneho bikajya bitutumba ari byinshi. Igiti cya bino biti byiza cyane bikunda kuba mu majardin, noneho warahanyura ukumva birahumura, ukumva wanahaguma, ariko ntawuzi ko ni igiti cyitwa cedre. Ni ukuvuga ngo nta n'uzi ko biriya, nta nubwo twari tuzi ko biriya bintu biba biri kuduhumurira turi muri siporo nyine. Ibyo by'amarira gege biba byaje byatutumbye ari byinshi, ubona ari byinshi kabisa, nka kumwe iyo barimo gukama amazi ya kawucu ukuntu bashyiraho ikintu ukabona baratemye, noneho umushongi ukajya utsohoka mu giti winjiramo bawuteze ikibasi. Aho ngaho rero, aho nyine niho izo matière première ngo zituruka hano. Urumva hano twega dufite ibiti byinshi, swat abantu bacu batema ibiti bakaza gukorera mu Gacinya. Hari n'umuntu uherutse ko mu bubani mbona ni ibarizo ry'ibiti, ushobora gusanga rero baraba batema ibiti hari ukuntu bashobora kubitekerezaho bakagenda bareba kuri biriya biti batema barakatubonera ari amarira gege. Ubundi nyina nimfite ibyo bita ishangi, ishangi ni ikiba kingana gutyo nyine, uragenda aho tugurira imiti y'amavuzi, niho najyaga ngikura kinini, bakaguha nk'ikiro 2, 3 ukakizana, ariko njye ngikoresha mu buryo bwo kugishyira mu mazi ashyushye. Abantu yari ishangi ya akasiya, ngira ngo ishangi ya akasiya. Ubwo nibyo ishangi ni nayo nyine se, ni nayo resine cyangwa se amarira gege, wifate uko ubyumva. Reka rero dusoreze ku tuntu n'utundi, sinzi niba iminota itashize tutareka ngo tubivuga ahandi. Aka gace ko mu tuntu n'utundi reka nkihorere, reka mvuge kamwe gusa. Hari umusore witwa John Wachira, sinibutse kureba neza umugore we uko yitwa, ariko nyine yaciye ibintu ku mbuga nkoranyambaga. Yari yaragiye afata ingohe ze arazihindura umweru, niba ariko wabihinduye ko, niba ariko asa, niba arashaka kwisanisha n'uwo mukecuru. Hanyuma umukecuru ngo mu minsi 3 gusa bamaze gukora ubukwe, umukecuru yahise apfa, amusigira nyine ngo imitungo myinshi irimo n'amaradiyo ngo akorera muri leta 5 aho ngaho muri Amerika. John Wachira ni umunyakenya, umudokiteri ubaga ubwonko. Hanyuma nyine abantu bakomeje kugenda babyibazaho bavuga bati none se uwo muntu w'imyaka 73 yari agikeneye imibonano mpuzabitsina? Hari ikintu mutazi rero buriya. Niyo mpamvu Michel Sardou yavuze ngo de 7 à 77 ans. Ariko burana nyuma yaho urukundo rurakenewe. Use nkubwire gute? Ni ukuvuga ngo hari uburyo ushobora gukoresha na menopause ikazagenda ikagera ku myaka 60 wowe ukijya mu mihango niba uri umugore. Murabizi ko hejuru ya 50 abenshi imihango iranagenda burundu. Ari nabo biza mbere bitewe n'ubuzima bagize. Ariko ni ibintu byoroshye cyane, abazungu barabizi. Wenda impamvu navuze kuri John Wachira n'uyu mugore we wahise yipfira nyine akamusigira iyo mitungo n'iki, ibintu bitavugwaho rumwe. Bamwe bakavuga bati buriya ntabyo yaragikeneye, bwari uburyo bwo kugira ngo abimwihere, kuko wenda we yamwitayeho kurusha abandi bantu, yanze ko bisigaranwa na leta kandi hari umwana wamwitayeho. Birashoboka nabyo, ariko ku rundi ruhande nawe ntabwo navuga ko umuntu w'imyaka 74 adakora imibonano mpuzabitsina. Umuntu w'imyaka 74 wumva wari ufite ubuzima bwiza, aba agifite ubushyuhe rwose, urumva. Ahubwo mwebwe ntabwo mubyiyumvisha bitewe nuko hano baraza bakatubwira ngo dufite ngo icyizere cyo kubaho espérance de vie, tuzanagarukaho twabanje gukora ubushakashatsi. Espérance de vie igenwa n'ibintu byinshi. Hariya noneho uburi no mu gihugu utikanga ku isaha n'isaha intambara yabo, utikanga ku isaha n'isaha umuntu yaza akagukuramo akakwambura ubuzima akujijije ubusa, utikanga yuko hari uwagugambanira cyangwa se ko wavuga ijambo ridashimishije umuntu runaka akaba yatangira akavuga ati nibagutambikane nibakubambe. Yes, hariya icyizere cyo kubaho kiba kiri hejuru. Noneho bakongeraho alimentation,
icyizere cyo kubaho gihereye cyane cyane ku mutekano na situwasiyo y'ubuzima bamo, kongeraho alimentation n'imihangayiko mike birumvikana. ubwo ngubu ni ukuvuga ngo abazi management, abazi uburyo ya managing ibintu bye, hanyuma akajya hariya akirira amafaranga ye nta muntu umuhagaze hejuru, atikanga ngo ikamyiragwa ngo ibiki n'ibiki. Hari ubishinzwe, hari managing director ubishinzwe, ubundi wahasigaye akifatira kuri ka kamomiye, akifatira kuri ka crude girofre, akinywera agashyushyu kameze neza ka low fat, ubundi ahasiga agakora ka siporo. Ku myaka 70 baba bakijya no kuri plage, hanyuma yavayo akarelakisa akajya mu gashyamba. Yashaka gutembera muri Afurika agafata indege akaza yajyayo, ubushyuhe buba bukiri bwose, urumva, kurusha n'umwana w'imyaka 17 bite byanya, ariko keretse adafite uwe. Aha rero ni ibintu umuntu yavuga ko ku myaka 74, none se ko hari abagenda bakagera no mu 100, utekereza yuko se hari ahepfo haba harifunze, cyangwa ko niba ari umugabo uruviri rwaryamye burundu? Kata. Hari icyatsi cyitwa ginseng, turanagifite hano, ugomba kuza tukaguhaho. Ni ubuzima bwiza, ni ukuvuga ngo ugifashe ari uburyo tukiguha nyine, ntabwo ari ugufata gutya ginseng gusa ntacyo yagufasha. Ni ukuvuga ngo ni uburyo duteranya imiti. Murabizi njye ibyo nize ni ukuvanga ibirungo, ni uburyo ukivanga n'ibindi birungo ugakora umuti ushobora gufasha umuntu wari warabuze imihango, abantu ba menopause barabizi. Ugafasha umuntu utangiye kugira ziriya ndwara bita izitwa Parkinson n'izitwa maladie d'Alzheimer. Ugafasha umuntu watangiye kujugumira, kususumira. Ni umuti mwiza cyane ufasha abantu benshi, ariko ubwo navuga ko nyine kugira ngo utajya muri ibyo bintu byo gususumira, kwibagirwa no gutakaza nyine ubwenge n'iki, bigusaba ibintu byinshi, harimo n'imyitozo ngororamubiri, harimo n'iyo raja yoga, harimo na hatha yoga, harimo na meditation, harimo no gutembera nyine ukaryoshya ubuzima, ubundi ugasmilinga, ugaseka, ukishima, ukifuriza abo muri kumwe amahoro, ari nako nawe uyiha. Nongere ntaribagirwa mbabwire ngo mukurikire urubuga rwitwa Hakurya y'Ubuzima, murebe ibiganiro bihari. Reka dusezere, reka tubabwire ngo ubuzima bwiza nibwo tubifurije, amahoro ya Nyagasani niyo tubifurije, hanyuma muhahe muronke nyine abagiye guhaha. Shalom, Om Shanti, Hotel, Amani, Amina, Kumana. Amahoro mwese abagereho ku isi hose, amahoro. Ngende umukobwa w'ibuzuba, mwambonye? Nabonye umweru. Uyu ni umugore w'ibuzuba, nuko nguko ngiye kuzajya nambara mu kiganiro, mugahora mumenyeraho ko mugiye gukurikira ikiganiro giturutse ibuzuba. Bye bye.